Imana irambwira ngo abantu benshi imiryango yaratewe, abadayimoni bateye imiryango, Satani yahagurukije amabataliyani y'abazimu yo kurwanya imiryango muri rusange. Uwo mwuka rero uri gutuma abantu bamwe baryana, badahuza, abandi bakamarana, hanyuma kandi Satani nanone abyihisha inyuma. Imana irambwira ngo ije kurwanya uwo mwuka yivuye inyuma. Benshi mwari mufite hamuka ngo ubugingo bwacu burazimiye. Imana yambwiye ngo ubugingo bw'umunyabugingo ntabwo buri buzimire, iri buze kugutarura ahantu ura buri hose. Imbaraga ziraba zaragufasha izo arizo zose, ubwami buraba bwarakunyeganyeje ubwo aribwo bwose. Imana yandumye ngo aho uri hose Imana iragucomokora muri ubwo bwami, muri izo mbaraga mw'isi y'umwuka. Ntawe Imana ije kubikora, igiye gusohoreza rero nibo bagiye kuzagenda bavuga imirimo y'Imana, kuko ubwo bamwe bari kuyituka iremeye amashimwe abandi kugira ngo babandi bahagurutse bavuga imirimo y'Imana, bamwe bayisebyaga baburizwemo. Icyo kintu kigiye kuba mbere yuko umwaka urangira. Kandi bene data, ubuhanuzi nibujya busohora mujye mwandika munsi muvuge ngo ndashima Imana ko nakurikiye ijambo ryayo hano, ikaba yarasohoje ibyo yavugiye kuri iyi gusenga everyday. Mujye mwiruka gushima. Hari ukuntu uza ukicara hano ugafata igisubizo, wamara gufata igisubizo ukajya ahandi ukajya gushimira no, ahantu umupira warengeye ni naho urengurirwa, ni naho urengurirwa. Mujye mumenye ihame ryo gukorera Imana no kubahisha Imana. Umuntu agiye ku gasozi kamwe ntiyakire, akajya ku kandi akakira, ako gasozi yakiriyeho akwiriye gusubira kugashimiraho Imana. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga. Reka ngusuhuze inshuti ya Gusenga everyday, nizere komeze neza. Mu bisanzwe muri kumwe nanje Imana kiza Edouard, abari mu Rwanda turasubiye tubabwira ngo Imana ibaho umugisha, abari mu Burundi Imana ibaho umugisha, abari mu bibaga bigari mumva ikirundi n'ikinyarwanda ndetse n'ikinyamurenge, tubakiriye kuri channel ya Gusenga everyday. Tubabwira ngo umuntu inshuti za kadasohoka, abari mu Burayi turabasuhuje, abari muri Amerika amahoro y'Imana, abari namwe muri Australia Imana ibahe umugisha, abari muri Aziya Imana ibaho umugisha. Kuko uri mubona kuri kamera ya Gusenga everyday turi kumwe n'umukozi w'Imana. Haruko abantu benshi bamuzi ko ari umuhanuzi ugendana umweyo. Uraho umukozi w'Imana? Muraho neza. Amakuru yanyu? Turashimira Imana. Yego. Hari abantu bashaka kuba bakubonye ubwa mbere kuri Gusenga everyday, nubwo atari ubwa mbere, wabibwira? Ya Imana ishimwe cyane, tubanje kubashimira ko mutwakiriye hano kuri kamera ya Gusenga everyday, kandi kamera nziza cyane, ifite inyito nziza cyane, ifite inyito nziza, gusenga buri munsi. Rero Imana ibamugisha. Nitwa Evode Nzayituriki, ndi umwana w'Imana nk'uko bisanzwe, nkoreshwa n'Imana ibintu bitandukanye, ariko kandi si ubwa mbere nk'uko bivuze. Inshuti za hano zimaze kumenyera, tumaze kumenyerana, tumaze kumenyana mu izina rya Yesu. Imana yakoze imirimo n'ibitangaza. Imana ishimwe cyane. Nizera ko aho heruka hano ikiganiro watambukije, nizera ko abantu benshi baguhamagaye, kandi nkuko nababwiye ngo umukozi w'Imana muzamuhamagare azabasengera. Nizere ko abaguhamagaye washoboye kubasengera. Ya twakoresheje uko dushobojwe n'Imana, kuko babaye benshi cyane. Twatambukishije ubutumwa Imana yaduhaye. Ubwo butumwa dusanga abantu benshi bavuganye n'Imana kuri iyi kamera. So rero duhamagarwa n'abantu benshi muri Amerika, mu Fransa, Europe n'ahandi, mu Rwanda, abantu b'Igicumbi, abo mu majyepfo, amajyaruguru, baraduhamagaye. Twabashije gufasha abashoboka, abandi na n'ubu turacyabafasha, baracyaduhamagara, abandi baracyatwandikira, turacyabafasha, kandi bamwe bamaze kubona ibisubizo. Amen. Nicyo kizima cyabaye, bamwe bamaze kubona ibisubizo byabo, bampamagaye barira bavuga mukozi w'Imana, Imana iguha umugisha, ubutumwa watambukije nasanze bimeze gutya, ninjye wabwiraga. Urumva kuba umuntu ari muri Amerika, ibintu wavuze Imana yakunyujijemo agasanga niwe wabwirwaga. Icyambere nuko ahita yumva umwuka w'Imana aracyakora, Imana iracyakora. Icya kabiri ahita abona ko muri Isiraheli hakiriyo abahanuzi b'Imana,
mu bakozi b'Imana haracyarimo abantu b'Imana. Rero baraduhamagaye, twafashije abashoboka, abandi turacyabafasha kandi tuzakomeza no kubafasha kugeza Yesu agarutse. Amen. Yes. Reka dushimire cyane umuntu ubana natwe ku manone, reka dushimire umuntu yakanze subscribe, reka dushimire umuntu uzafata ibiganiro byacu akabyohereza inshuti yiwe tukubwira ngo Imana iguhumugisha, Imana iguhire, Imana ikwagure. Nawe ushobora kuba ari ubwa mbere ugeze kuri Gusenga Eve, tugusaba ukanda subscribe kugira ngo uzazubona ibiganiro byacu bitakugoye. Umukozi w'Imana watangira usenga Imana. Reka dusenga Imana. Umuntu wese kuri iki kiganiro cyangwa uzagikurikira, reka twubahe Imana dusenge. Mana, turagushimiye mu izina rikomeye rya Yesu, mu mbaraga z'Umwuka wera. Uri Imana iteye ubwoba, uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera. Uri mwiza ku manywa na nijoro, ubereye mwiza kandi abagutegereje n'abakubaha. Hano kuri Gusenga everyday tuzindukiye imbere yawe, nta kindi kituzanye nuko twasenze tukagira ibyo duhishurirwa, kugira ngo dusengane n'abera bose ku isi yose bamenye ko Imana igikora kandi kivuga. Duhamagaye presence y'Imana, duhamagaye favor yawe muri iri teraniro ry'abera bazateranira hano kuri iki kiganiro, bumva ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Imitima ihembuke kandi abera bose bahabwa imbaraga z'Umwuka wera. Turasabye ngo uhagarike ikirere cyose kirwanya umurimo w'Imana. Ubwami bwose butavuga Imana turabuneterarije. Paulo yaravuze ngo dufatamira ibitekerezwa mu mitima tukabigomorora Kristo. Uyu mwanya ibirere by'abakonikoni turabifunze muri iki kiganiro, ibirere by'abadayimoni turabifunze muri iki kiganiro. Igicano turasenze ngo ihabwe umugisha kubwuko itambutse ubutumwa bwiza bukagera ku isi yose kandi bwuzuye. Uyihezagire, uyambike imbaraga, uyihe gukurikirwa n'abantu batandukanye, intore zawe aho ziri ku isi hose uzirangire igicano mu izina rikomeye rya Yesu kudufashije. Amen. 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 Mukozi w'Imana turakwakiriye. Amen. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Imana ibamugisha mwinshi kandi tunashima Imana ko iki turinze yarinze n'abantu bose. Sinzi nimba nakomeza ubutumwa nahawe. Yego. Twari turi gushima abantu bose, dushima Imana ko iba yarinze abantu bose muri rusange. Hari umuntu uzyuka akagira ngo nuko ari umuhanga, ariko nta buhanga burimo, no kubera uburinzi bw'Imana, no kubera ubuntu bw'Imana. Rero iyo tugenda mu mihanda nabwo kuva hano ukagera hariya mu burinzi bw'Imana. Rero nk'uko bisanzwe n'ubundi maze iminsi isenga nyuma y'uko mvuye hano n'ubu nari mvuye gusenga. Hari ibyo Imana yaganiriye n'umutima wanjye kandi bigiye kuba uyu mwaka utararangira. Uyu mwaka utararangira, bigiye kuba uyu mwaka utararangira. Nashuriwe ibintu bikomeye cyane bindi Imana imishurira. Hanyuma ndimo senga, Imana imishurira abantu benshi bari bari ku gasozi karekare. Ako gasozi mbona abantu benshi bakariho, hariho abagabo n'abagore. Nicyo cyiciro nabonye. Nta mwana wari urimo, nta musore wari urimo, nta mukobwa wari urimo. Mbona abantu b'abadamu n'abapapa kuri uwo musozi. Hanyuma ijwi rirambwira ngo itegereze. Nditegereza, mbona kuri uwo musozi abo bantu bose uko bangana, uko ari benshi, bafite amarira kandi mbona imbere n'inyuma ntawo guhoza undi. Nkabona umuntu wese aritana ba mwana na mugenzi we. Bari gushaka guhungira inzoga, abandi nkabona bari gushaka guhungira mu maroje, abandi nkabona bari gushaka ubuhungiro mu bapfumu, abandi nkabona bari gushaka ubuhungiro mu baturanyi, ariko nkabona aho hose bari guhungira nta buhungiro buriyo. Ijwi rirambwira ngo itegereze neza. Ndabaza ngo n'ikimana. Imana irambwira ngo abantu benshi imiryango yaratewe, abadayimoni bateye imiryango. Satani yahagurukije amabatariyani y'abazimu yo kurwanya imiryango muri rusange.
hanyuma ndabaza ngo iherezo ni iri. Ngiye kubona mbona umuyaga mwinshi urahushye, uwo muyaga uri guhuha, mbona abantu aho bari baratataniye barongeye baregeranye, numva ijwi rivugiye mu kirere ngo ndi Uwiteka nje gutanga igisubizo abakomeye batatanze, nje gutanga igisubizo aboroheje batatanze. Ngo ni igihe cyo kumenya ko umuntu yakatishije tike ijya mu ijuru, kuko nabonaga abadamu babujije abagabo babo kujya mu ijuru, mbona abagabo nabo bamwe na bamwe babujije abadamu babo kujya mu ijuru. Gute rero? Imana irambwira ngo hari umuntu ubana n'undi ataramenye ngo ese habari z'uyu muntu, akisanga ari umumama, umugabo we akorana n'imbaraga za gishitani mu buryo bukomeye cyane, mu buryo rero buhambaye. Ugasanga yatambye umugore we, ugasanga yatambye umwana we. Ibi ngibi nta benshi bakunda kubivugaho, kuko Imana yarambwiye ngo ninze mbivuge uko nabihawe, ngo nubwo abo yagiye ibituma batabivuze, ngo ninyikorere mu gihe gishoboka n'ikidashoboka. Hanyuma irambwira ngo uwo muntu, uwo mubyeyi ubana n'icyo kintu, akaba abana n'uwo musaraba, n'uwo mutwaro, uraryama nijoro saa 8 zagera wakanguka ukabura umuntu mwari muri kumwe, saa 11 ugasanga yagarutse. Irambwira ngo hari abagabo bamwe na bamwe bakorana n'imbaraga zikomeye z'ikuzimu, barara bagendagenda ikuzimu, barara bagendagenda kwa Satani bajya kwaka y'ubutunzi n'ibindi, hanyuma bakabaka ibitambo byo gutamba abagore babo n'abana babo. Imana irambwira ngo Imana ije kubacomokora uruhande rw'izo mbaraga. Munyumve neza, ntabwo nje gusenya imiryango, ahubwo nzanye ibisubizo by'abantu basenze badafite ishusho y'ibintu bari gusengera. Mama, umaze igihe usenga, wari warayobewe ibintu uwo muntu akorana nabyo. Mukuri mwabanye uzi ko ari umuntu usanzwe, nahishuriwe ibintu bikomeye. Hari abantu mubona bagenda ariko ari amadayimoni ari kugenda mu muhanda, ari amashitani agenda mu muhanda yambaye ishusho z'abantu. Hanyuma wari umaze igihe usenga usobanuza ibyo ngomba kuvuga, bimwe sindabivugira kuri kamera kano kanya, ariko nuza kwiyumva mu cyiciro icyo ari cyo cyose Imana yampaye, wemerewe kunyandikira no kumpamagara kuri nimero turi buze gutanga hamwe n'abanyamakuru. Hanyuma Imana imishusho irambwira ngo ije gukura abo bantu bashakanye n'abantu bazi ko ari abantu bashakanye nabo, basanga bashakanye n'amadayimoni. Ibi ngibi ushobora kutabyumva, ariko ubana nabyo arabyumva. Ubu butumwa burareba nyirabwo. Iyo ni message ya mbere, ije kugutandukanya n'umuzimu n'umudayimoni. Mperutse gusengana n'umumama, ambwira ikintu gikomeye, sindavuga izina rye ariko ndabahaho ubuhamya gatoya bwiwe. Turasengana, ambwira ukuntu umugabo we yahuriye n'abakobwa kuri Facebook na Instagram. Uwo mukobwa bahuye ngo amusaba ko bahura, ngo uko agenda avugana nawe akumva ubwonko bwe burimo buragenda. Uwo mugabo ubwonko bwe burimo buragenda, uwo mukobwa bwigarurira. Umumama kuko yari umunyamasengesho arasenga, arimo asenga, Imana iramubwira ngo shaka umukozi w'Imana, umwana wanjye ukubohora, ngo kuko umugabo wawe yamaze kwatakwa n'imbaraga z'ikuzimu, yamaze kwatakwa n'abakobwa bazamutse kuyobya abagabo. Hanyuma aramamagara, arimo anganiriza, turasenga, turimo dusenga, Imana ihishura ibintu bikomeye. Irambwira ngo dore uyu mukobwa uvugana n'uyu mugabo, ngo ni umukobwa Satani, n'abakobwa Satani yahaye misiyo yo kuza mu isi bakambara ishusho z'abantu ariko atari abantu komuteri. Hanyuma mu bitsina byabo Satani agaterekamo inzoka. Uko aryamana n'umugabo, uko avugana n'umugabo, ubugabo bw'abagabo, ubwo abakuru barumva icyo mvuga, icyo kiyoka kikabutwara mu kanwa, agahita, igihe asubiye ikuzimu, agahita abadayimoni bashinzwe amalaboratwari y'ikuzimu, kuko ikuzimu harubakitse nk'uko mubona isi
nayo yubakitse, amazu arahari, abaganga barahari, imihanda irahari, kuko niyo dusenga Bibiliya iravuga ngo dusenye inyubako z'ikuzimu. Noneho ubwo bugabo bakabukura mu kanwa k'izo nzoka bakabushyira muri mashine z'abadayimoni, hanyuma bagahita bazamurira wa mugabo bitewe n'amaraso afite n'ubwoko bw'amaraso afite, bakamuzamurira abadayimoni b'ubusambanyi buteye ubwoba. Turimo tubihishurirwa, numva simbisobanukiwe, ndahaguruka njya gusengera ahantu bita i Kabuga, nicaranye n'umumama umwe aduhishurira ibintu Imana yarayimubwiye, w'umukecuru wo muri ADPR, atubwira ukuntu ngo Imana yamweretse abakobwa bazamuka ikuzimu, ngo bazamuka bafite amashusho mabi, ngo ariko bageze ku isi ngo bahinduka beza, ngo abona bambaye neza, abona barabyibushye, barasa neza, barisize, basa neza cyane, ngo agiye kubonabona ngo bahawe misiyo ngo yo kugendagenda ku muntu witwa wese, umugabo uwo ari we wese, bakamurangaza, bakamwambura imbaraga, bakamuyobya mu bwonko. Tubiganiraho byose, sinabivuga byose, n'ubuhamya burebure, ariko icyo nagira ngo mbwire abantu, twasengeye uwo mugabo mvuye i Kabuga, twaramusengeye, ndimo nsenga, imbaraga z'Imana ziramufata, zimufashe umugongo wucimbukamo kabiri, yitura hasi, abadayimoni bamuvugiramo, baravuga ngo misiyo twari dufite nuko uyu mugabo yari kuba umuntu wacu tugomba gukoresha mu isi mu buryo atazi. Uwo mudamu arimo abyumva, ubwoba buramwica, nawe yitura hasi kubera ubwoba. Ndamubwira ngo humura, mbanza kumwegura, ndamukasoringa, mushyira ku ruhande kugira ngo nsengere uwo mugabo, uwo mumama ye guhahamuka. Bene data rero, byarangiye uwo mugabo Imana imubohoye, yicaye muri salo, arapfukama, asaba umugore we imbabazi, aramubwira ngo sheri, hari n'ibyo mutari muzi. Atuzanira telefone ye yari touch, arayituzanira, aratubwira ngo ibintu byose nakoze birakomeye. Atubwira ukuntu yatamiye ibitsina by'abagore, by'abakobwa bavuye ikuzimu. Atubwira ukuntu abakobwa nabo bagiye bafata ubugabo bwe bakabutamira, arakizwa, ubu ni umukristo mwiza. Bene data rero, hari ibintu mubona ariko mukaba muzi ko ari ibisanzwe, ariko birakomeye mu isi y'umwuka. Amahishurirwa ndi guhabwa ateye ubwoba. Nari mvuze iyi message ya mbere ntanga n'ubwo buhamya. Hari umumama uri ahantu hatandukanye, uri muri Amerika, uri muri Europe, uri mu Bufaransa, uri muri Aziya, ahantu uri mu Rwanda, nshuti y'umusaraba, ni wisanga muri iki cyiciro, ube maso kugira ngo dusenga n'Imana. Merutse guhamagarwa n'undi muntu mvuye hano, aranyandikira, arambwira ngo mukozi w'Imana, ndinginze dusenga n'Imana. Ndamubwira nta kibazo, turimo dusenga n'Imana, sanga abadayimoni bakoze ibintu bikomeye, bamujyana mu myuka mibi ikomeye, hanyuma bo bakamukontorora, bamukontorораga. Ubu tuvugana afite amashimwe akomeye, ntiyasinziraga, asigaye asinzira, nta mutuzo yagiraga, ariko ejo yararimanyandikira ambwira ko yahumetse, yabonye Imana ikora ibintu bikomeye. Message ya kabiri Imana yampaye, yambwiye ko kubw'izo nduru n'izo mvururu hari imyuka itatu umwanzi Satani yazamuye. Umwuka wa mbere nabo bantu baturutse ikuzimu, nabo badayimoni baturutse ikuzimu, bageze ku isi bambara ishusho z'abantu. Hanyuma undi mwuka wa kabiri Satani yazamuye, ni umwuka uri gukorera mu bantu nakwita abami, amareta. Uwo mwuka ni umwuka wo kudeviya umurongo w'Imana, bagashyiraho imirongo yabo ariko iturutse muri Illuminati, iturutse mu myuka y'abafrimaso, iturutse mu myuka y'abadayimoni. Bo bakayobozwa n'iyo myuka, nabo bakayobora abantu muri iyo myuka, ariko nabo batazi ko bari kuroha abaturage bo muri ayo mareta n'ubwo bwami. Shobora kuba ari leta za Amerika, shobora kuba ari leta zitandukanye z'Ubufaransa, gusa yambwiye gutyo muri rusange, irambwira ngo uwo mwuka ni umwuka uri gutuma abantu batora amahame n'amabwiriza ayobya ikiremwa muntu, atokoza ijisho ry'Imana, bagatuma Imana irakara. Ubwo abumva bumve mu isi y'umwuka ko sindiho ngo mvuge detaye. Hanyuma uwo mwuka rero uri gutuma abantu bamwe baryana, badahuza,
abandi bakamarana, hanyuma kandi Satani nanone abyihisha inyuma. Imana irambwira ngo ije kurwanya uwo mwuka yivuye inyuma. Benshi mwari mufite hamuka ngo ubugingo bwacu burazimiye. Imana yambwiye ngo ubugingo bw'umunyabugingo ntabwo buri buzimire, iri buze kugutarura ahantu uraba uri hose. Imbaraga ziraba zaragufasha izo arizo zose, ubwami buraba bwarakunyeganyeje ubwo ari bwo bwose. Imana yantumye ngo aho uri hose Imana iragucomokora muri ubwo bwami, muri izo mbaraga mu isi y'umwuka. Ntiragukura mu gihugu cyawe, ahubwo irakurindira muri icyo gihugu cyawe ugende usa n'abantu ariko udakora mu buryo bw'abantu. Hari izindi mbaraga Imana itanze. Izo mbaraga Pawulo yigeze azivuga mu Efeso ibice 6:10 yaravuze ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga ze n'ubushobozi bwe bwinshi, ngo kugira ngo muhagarare mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, ngo kuko tudakirana n'abantu basanzwe, ngo ahubwo dukirana n'abatware n'abategetsi bategeka isi y'umwijima, ngo kandi ngo abo batware bafite ubushobozi. Ngira ngo icyo Pawulo yavuze nicyo dusohoye muri iki gihe. Ubwami yavugaga ni ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi. Abamedi n'Abaperesi bakorera mu ijuru rya kabiri, icyo Bibiliya yita ijuru rya kabiri. Ariko ubwo bwami bwamanutse gukorana n'abakomeye bo mu isi kugira ngo buyobye imbaga nyamwinshi. Ariko Imana yambwiye ngo umunyabugingo, umuntu w'ubugingo iramutarura aho ariho hose, iragucisha mu kirere batari bubone, irakwambika imbaraga ku buryo barajya bagutuma ibintu, Imana ikaguha izindi mbaraga. Torasti ebenima, Imana izanye ikintu cyitwa umwuka wera ku banyabugingo, ibahaye kunesha isi, umubiri na Satani, ibahaye izindi mbaraga n'ubundi butware. Iyo myuka rero iri gukora muri ubwo buryo ifite connection mu kirere cy'Abamedi n'Abaperesi. Imana yambwiye ko iyinanije mu buryo bukomeye, irayinanije ku munyabugingo. Ariko umuntu utari umunyabugingo iramuvuruguta, imushyire ku karubanda, ibintu bimucana. Imana irambwira ngo rero buri muntu wese ku kijyanye n'umuryango, ku kijyanye n'ingo, ku kijyanye n'umugabo n'umugore, Imana igiye kugisura umugabo, isura umugore, imuganirize mu nzozi ibyo umuhanuzi atakubwira. Imana igiye kujya ibikuganiriza. Ikikuganiriza uzakora iki Imana ikubwiye. Imana ishimwe cyane. Hanyuma message yindi ya gatatu ni message isa naho nayo ari iyihumure, ni ihumure rikomeye cyane Imana yatanze. Nari ndimo senga, ndimo numva ibyo bintu mpawe bikomeye nahahamutse. Imana irambwira ngo nubwo ubona ibyo nkwishuriye bimeze bityo, ngo ndi Uwiteka uyu mwaka utararangira, ndemya amashimwe ku bana banjye, ndemya amashimwe mwene data. Sinzi uko wariraga, sinzi icyari kikuboshye, sinzi icyari kikugoye, ariko Imana yantumye ngo ikuremeye amashimwe, ikuremeye amashimwe. Kandi abaturanyi bazabimenya ko wasenze Imana ikora, abantu bazabimenya ko wasenze Imana isohoza amasezerano. Benshi mwari muzi ko Imana itagikora, benshi mwari muzi ko Imana ngo yasinziriye. Oya, no, Imana iracyakora. Yambwiye ngo uyu mwaka utararangira ije gusohoreza umuntu wese wabaye maso amasezerano 3 muyo yakubwiye. 3 ufite amasezerano menshi. Umuntu ayapakiye ikamyo fuse 5 n'amakamyo 6 bishobora kuba byakuzura amasezerano yawe. Hari umushumbe ejo bundi twari kumwe twagiye kwigisha ahantu, aratubwira ngo iriya kiriya gikapu mubona nikoreye, ngo uwandwanya azi ko harimo amafaranga, ngo yabanjijije ubusa. Turamubaza ngo none niki kirimo? Aratubwira ngo harimo agenda zirimo amasezerano yiwe menshi cyane. Ntabwo nzi amasezerano yawe aho yayanditse, ariko aho wayanditse yose genda wongera uceking. Hari amasezerano 3 Imana igiye gusohoreza mbere yuko umwaka urangira, kuko Imana igiye kurema amashimwe ngo ntiribwemere ko icyubahiro cyayo gihabwa undi cyangwa izina ryayo ritukwa mu banyamahanga. Kubera iyihe mpamvu rero? Yambwiye ngo hari abantu benshi mumaze kudeviya, muva mu murongo w'Imana, mujya kuraguza abapfumu kandi muri mu nsengero, mujya kuraguza izindi mana kandi mufite Imana, mujya kubaza amakuru y'ibyanyu
kandi muri Isiraheli haracyarimo abahanuzi b'Imana, haracyarimo baba bamenya abo Uwiteka. Irambwira rero ngo kubera uko kuyoba gukabije abantu bari maso batatandukiriye, ngo ije gusohoza bitatu mu byo yakubwiye. Uri mu Bufaransa, bitatu mu byo yakubwiye bitegeka ibindi, Imana ije kubikora mbere y'uko umwaka urangira. Uri muri Amerika wubashye Imana, bitatu mbere y'uko umwaka urangira mu masezerano wahawe, Imana ije kubikora. Igiye gusohoreza rero nibo bagiye kuzagenda bavuga imirimo y'Imana, kuko ubwo bamwe bari kuyituka iremeye amashimwe abandi, kugira ngo babandi bahagurutse bavuga imirimo y'Imana, bamwe bayisebyaga baburizwemo. Icyo kintu kigiye kuba mbere y'uko umwaka urangira. Kandi bene data, ubuhanuzi nibujya busohora, mujye mwandika munsi muvuge ngo ndashima Imana ko nakurikiye ijambo ryayo hano, ikaba yarasohoje ibyo yavugiye kuri iyi gusenga everyday. Mujye mwibuka gushima. Hari ukuntu uza ukicara hano ugafata igisubizo, wamara gufata igisubizo ukajya ahandi ukajya gushimira no, ahantu umupira warengeye ni naho urengurirwa, ni naho urengurirwa. Mujye mumenye ihame ryo gukorera Imana no kubahisha Imana. Umuntu agiye ku gasozi kamwe ntiyakire, akajya ku kandi akakira, ako gasozi yakiriyeho akwiriye gusubira kugashimiraho Imana. Munashyigikira abakozi b'Imana bemera kugura aya makamera, bakigomwa kugira ngo ubutumwa bwiza bubagereho. Ubu ibi byakabwiwe abanyarwanda gusa, ariko nawe ugiye kubyumva wicaye muri Amerika. Birakwiriye ko rero ushyigikira umurimo w'Imana. Kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Ndacyari muri message nuko ibyo byari bimanutse gutyo. Kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Iyo uvuga ko ukunda Imana, abera bakaba babyuka amajoro baza kuguha ubutumwa, abandi bakaba babyuka bakameramani n'abanyamakuru baza gutera kamera kugira ngo umuntu uri muri Amerika ahemburwe n'Imana, umuntu uri muri Aziya mu Bufaransa ahemburwe n'Imana. Ukaba utanahamagara ngo uvuga ati mukozi w'Imana, turagushimiye ko utumira abantu b'Imana b'umumaro, nari narazengereye nkoze iki n'iki kuri yicano. Bene data, mumenye ko iyo mudashyigikiye ubwami bw'Imana, mudashyigikiye umurimo w'Imana, muba mutukisha Imana kandi mukeneye ibiva mu bantu b'Imana. Rero Imana ibaho umugisha. Umwuka yarabimanuye gutyo, ntabwo ari ugusabiriza, mwihangane, ntabwo ari ugusabiriza, ariko kandi ni byiza ko tuvuga icyo Bibiliya ivuga, tuvuga n'icyo umwuka w'Imana avuga. Iyo message rero yihumure ijyanye no gusohorezwa ubutumwa mwahawe n'Imana, nahishuriwe abantu mu byiciro bibiri. Hari abantu Imana igiye guha gushaka batari kuzapfa bashatse. Ibi hari umuntu ubyumva akavuga ngo none se ngo umuntu wese yaremewe gushaka. Reka ngobwire, hari abantu bagwijije imyaka 70 65 barabuze n'uwabaza ngo witwa nde. Nta utekereza ko ibyo ari umugambi w'Imana? No, ntabwo ari umugambi w'Imana. Biravuga ngo buri kigore cyose cyaremewe ikigabo cyacyo, kandi buri kigabo nacyo cyaremewe ikigore cyacyo. Ahubwo hari imyuka bari baragushingiye, urarurota usambana n'abantu utazi. Urarurota abantu bakwirukankana, urarurota ubona uri gukora imibonano mpuzabitsina ariko ntubone ishusho y'uwo mwabikoranye. Imana yambwiye ngo abantu b'icyo cyiciro cya mbere mwari mwarashyingiwe amadayimoni yo mu miryango mukomokamo. Umuzimu bakawubwira ngo uyu mukobwa wacu turamuguhaye, nta mugabo azashaka, niwe muzaryamana, ni wowe muzabyarana. Ushobora kuba umaze kubyarana n'abadayimoni, abana utamenye umubare b'abadayimoni. Ibyo nandi mahishurirwa. Niwisanga muri iki giciro uzadushake tugusengera Imana. Abarose ibyo bintu usambana n'umuntu utareba. Hanyuma ikiciro cya kabiri kuri aba bantu bijyanye n'isezerano ry'urushako, hari abantu nabo bahuye n'imbaraga babicaza ku dutebe tumwe na tumwe. Nko mu Rwanda haba utwo bita udutebe twa Kinyarwanda. Abakecuru n'abasogokuruza banyu bafite ibintu babatongereyeho, bafite ibintu babaterereje. I Burundi mufite ibintu babaterereje byitwa imbaraga z'ibitega babibatongeraho. Urarubona sogokuru wawe wa sogokuru cyangwa se sogokuru, ukajya kubona ukabona araje mu nzozi arimo arakuganiriza. Ntabwo ibyo ari Imana ibiri inyuma. Menya neza ngo waratatswe. Abo bantu nabahishuriwe.
arimo arakuganiriza, urimo urarota ujya mu irimbi, urimo urarota woga mu nyanja, uri umukobwa, ni ikigeragezo gikomeye ushobora kutazavamo vuba, kuko icyo kigeragezo Imana yaguhishuriye iyo nyanja uko ingana, ni nako icyo kigeragezo cyawe kingana. Ukeneye rero amaboko y'Imana, ukeneye deliverance y'Imana, ukeneye imbaraga z'Imana, ukeneye kubohorwa n'Imana, ukeneye ububasha Imana itanga mu izina rya Yesu. Icyiciro cya gatatu, ku bijyanye no gusohorezwa isezerano, ku bijyanye no gusohorezwa isezerano ry'urushako, hari abandi bakobwa Imana ihambuye, ni abakobwa basenze binginga Imana bararira, ariko wari uriho umwuka w'icyangiro, urinze urwiza 35, ntabwo ubwo ari ubushake bw'Imana gusa. No, uwo muvuganye agenda utazi ikimujyanye. Nagiye kubona mbona hari imbaraga zifata abasore mu gihe bari kuvugana n'abakobwa, izo mbaraga zikaza zimeze nk'amababa y'igikona. Izo mbaraga zigakingiriza abo basore, nabonaga zibakingiriza, noneho nkabona amajwi y'abadayimoni arababwiye ngo uwo si umugore, uwo ntiyavamo umugore. Kandi mu by'ukuri komuteri ntabwo ari uko utavamo umugore muzima, ahubwo amadayimoni yagusize icyangiro. Umaze kuvugana n'abakobwa n'abasore 10 bose bagenda, uwo ni umuzimu ukomeye. Imana yambwiye ngo ije kuguhambura, ije kukubohora, ije kugutambutsa, ije kukwambutsa. Humura, warasenze, wararize, Imana ije kugusohoreza isezerano. Hanyuma abandi bantu bagiye gusohorezwa amasezerano ni abantu basengeye abana babo. Wabyaye abana kandi ukijijwe, abana bawe wisanga bari mu rumogi, abana bawe wisanga babaye abatinganyi, abana bawe wisanga bari kurara mu mabuwate bukabakeraho, kandi usenga wubaha Imana, warabanye n'Imana, warakoranye n'Imana. Mama, papa, Imana yantumye ngo ibyo umaze iminsi usengera ije gufata abana bawe bajugunye mu gakiza batazavamo ukundi. Iryo sezerano rigiye gusohora. Hari amarira y'ababyeyi benshi nabonye bari kuririra mu byumba, bari kurira ibitenge byabo bigatoha, barimo berekana abana babo uko babaye. Nabonaga abana b'abasore bambaye amapoketi bari hasi, bari kwihina ahantu bagatumura ibintu by'imyotsi. Imana irambwira ngo reba uko byagenze, irambwira ngo ningende mbwira abo babyeyi bafite abo bana, umukobwa wawe yarananiranye, umuhungu wawe yarananiranye, inshuti yanjye uwo muvukana yarananiranye, kandi uramukuriye, waramunihiye, wasenza 7, wasenza ya 40, wasenza ya 30, wagiye mu mazi, wagiye mu misozi, wagiye mu buvumo, byari byaranze. Imana irategetse ngo ije gusohoza isezerano ry'ibyo wasengeye. Abana bawe bahawe agakiza, bahawe imbaraga. Muzibuke gushima Imana kuko Imana irabikoze. Igihe mumaze ku musozi kirahagije. Abandi bantu bagiye gusohorezwa amasezerano, umwaka utararangira irindi sezerano rya gatatu nabonye risohora byihuse. Ayo ni make yagiye gusohora nahishuriwe, ariko Imana igiye gusohoreza n'abandi batandukanye ibindi tutahishuriwe mwasenze mwibanga, kuko byose ntitwabirondora, duhishurirwa agace gatoya. Abandi bagiye gusohorezwa amasezerano ni abantu bari bakeneye ubutunzi buvuye ku Mana. Nabonye abantu bari gusenga bapfukamye, bari kubwira Imana ngo Mana, nanze amafaranga ya wa mugabo washakaga kujya aryamana nanjye, nanga amamiliyari ya wa wundi washakaga kujya ansambanya, ndakubahisha. None ubutunzi buva kuri wowe burahari ntibuhari? Ngiye kubona mbona marayika amanukanya agatambaro, ahanaguye amarira ku maso yabo bakobwa n'abo babyeyi b'abapfakazi banze ubwo butunzi bupfapfanye, bakavuga ngo dutegereje ibiva mu biganza by'Imana. Shuti yanjye, tega ibiganza, wakira amafaranga avuye mu bushake bw'Imana. Wanze avuye mu bushake bwa Satani, uko wubahishije Imana nayije kukubahisha. Yewe hari n'abagutambukaho bakakubwira ngo dore iyo uza kwemera ibi uba umeze gutya. Oh no, barakubeshya. Iyo uza kubyemera uba warapfapfanye nk'abandi bose.
hanyuma mbona abandi bagabo nabo banze kwiyanduza, banze kwiba, banze kwesikoroka, banze gutubura, banze kumena amaraso, banze kuba inkoramahano, bari gusenga bavuga ngo Mana, ibitavuye mu biganza byawe ntabwo tuzabyakira. Irambwira ngo abo bagabo b'intwari Imana ije kubaho umugisha uyu mwaka utararangira, mugiye kwinjira muri ayo masezerano yanyu. Nubwo butumwa rero nari nahawe ku bantu b'Imana, Imana ibagirire neza kandi Imana ibambike imbaraga, Imana ibahe guhishurirwa. Ikindi cya nyuma nahise mpabwa, nabwiwe ngo kubera ko mwagiye muriganwa kenshi mukakira ubuhanuzi ariko mugategereza ko busohora bikanga, nabwiwe ngo abazabikurikira bakumva babibasha, tuzakora amasengesho y'iminsi 2 yo gushinganisha ibyanyu, yo kuburizamo imigambi y'abadayimoni. Ni amasengesho yitwa gushinganisha no kuburizamo. Kuburizamo iki rero? Imana yambwiye ko abantu babwiwe ibi bagasanga ari ibyabo, hagomba kubaho ayo masengesho. Gushinganisha no gushinganisha amasezerano yanyu, kuko Satani ajya yiba abantu. Abisiraheli bahagurutse muri Egiputa ari benshi, bahawe isezerano ryo kugera i Kanani, ariko ndababwiza ukuri batangiye kugera mu butayu. Abambere batangira gupfira mu butayu kandi bari bafite isezerano. Nagira ngo nkubwire ko Satani ashobora kumanura ibinaniza umuntu ntagere ku isezerano rye nk'uko Imana yabiteguye, akananirirwa mu nzira atari uko Imana itazi gusohoza, ahubwo kuko yananiwe akava mu murongo w'Imana. Rero gushinganisha mugomba kubyumva. Abisiraheli bamwe barigumuye bava mu iteraniro rya Mose, Biramu na Kora na Dotani, ubutaka burasama burabamira, kandi bari baherewe amasezerano kimwe n'abandi bava muri Egiputa. Hanyuma kuburizamo rero niki? Kuburizamo ni ukufata imigambi abadayimoni bategura bananiza abakristo, bategura bananiza ibitekerezo by'abera, kuko isezerano iyo rigiye gusohora habanza umuyaga, habanza umuraba, habanza ibigeragezo. Muribuka Elisa na Eliya, ubwo Eliya yajyaga kuryanwa mu ijuru, Elisa yaramukurikiye, hanyuma mbere yuko yakira umwitero habanje guhuha umuyaga mwinshi, serwakira iraza, ivumbi riratumuka, imisenyi iratumuka, imiraba, umuyaga uba mwinshi cyane. Ariko Eliya yari yabwiye Elisa ngo undebe gusa ntuhumbye. Elisa aratumbira, Elisa arakanura cyane, akanura adahumbya. Imicanga igwa mu maso ntiyahumbya, ivumbi rigwa mu maso ntiyahumbya, kugeza igihe umwitero wamanukiye muri serwakira no muri iryo vumbi byose. Abantu bari bwakirenga nibyo nari nahawe. Imana ibaha umugisha mu izina rya Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Mukozi w'Imana, Imana iguhe umugisha. Nshuti ya Gusenga everyday canke wumvise ubutumwa, umukozi w'Imana uzamuhamagare agusengere. Twadutumira abantu bafite ubuhamya bwiza tuzi. Niyo mpamvu nuzukanira gusengerwa, twakire Gusenga everyday tuguhuze n'umukozi w'Imana bivanye n'icyifuzo cyawe ufite, n'uwakugira inama. Mwagiye kuba n'abakozi b'Imana bagenda babakorera ibitari byiza, mwaravunitse, mwarababaye, ariko umukozi w'Imana muzamuhamagare kandi nizera ko nimuhamagara azabafasha. Umukozi w'Imana, wasenga Imana. Reka dusenga Imana tunatanga nimero bazaduhamagaraho. Ushaka kuzahamagara kuri 078 02 89 885 07 8 02 89 885. Hanyuma mushobora no kuzahamagara umukozi w'Imana, nimero ze ziba ziriho, umunyamakuru watwakiriye ukamunyuraho, nabyo birashoboka. Nukeneye kumamagara nabyo ntacyo, nawe umuhamagaye yaguhuza nanjye, kuko turakorana umurimo w'Imana. Rero Imana ibaho umugisha, Imana ibambika imbaraga. Tugiye gusenga Imana kugira ngo Imana ibane natwe. Ariko kandi icyitonderwa, umuntu uhamagara ni umuntu wisanze muri ubu buhanuzi, ni umuntu wisanze muri ubu buhanuzi, kuko umuhate Yesu yanshyizemo ntabwo ari muri rusange abantu bose.
ni umuntu wisanze muri ibi byiciro nahishuriwe, kubera ko Imana itanze ihishurirwa, itanga ihishurirwa ifite n'igisubizo cy'iryo hishurirwa. Iyo rero uhamagaye wowe ari ugusengerwa gusa, it's okay, nabyo birashoboka, ariko by'umwihariko ni umuntu wisanze muri ibi byiciro Imana yaduhishuriye, kuko yaduhaye n'umuti w'ibyo bibazo mwari muhagazemo. Mana turagushimiye. Te anos ebinimo. Uri Imana ihagarika ibirere by'abadayimoni. Uri Imana ikubita hasi imyuka mibi. Uri Imana inaniza ibirere by'ikuzimu. Uri Imana inaniza ibirere by'abamedi n'abaperasi. Uri Imana ikubita hasi imbaraga z'umwanzi. Uri Imana itegeka bikaba. Uri Imana ivuga bigakomera. Uri Imana yitamurura ku manywa na nijoro. Uri Imana ishobora byose. Uri Imana ikomeye. Turasenze mbere na mbere. Dusengeye gusenga every day. Icano tuyihesheje umugisha. Icano tuyisiza amavuta yo gukurikirwa no gukundwa. Mu izina rya Yesu. Abari mu Rwanda no mu mahanga. Bela anosti ebinihor. Oh hallelujah. Data turayisengeye. Kora ibitangaza kuri iyi cano. Kora ibikomeye kuri iyi cano. Urakoze kubikoze. Urakoze ko uyimenyekanishije cyane, ukaba uyihaye gukurikirwa. Kandi mwami dusengeye umuntu wese wakiriye ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, ahabwe imbaraga z'umwuka wera, ahabwe kunesha Satani, ahabwe kunesha abadayimoni, ahabwe intsinzi yo ku musaraba. Amaraso ya Kristo Yesu aminjagirwe ku buzima bw'uyu muntu. Uyu muntu wari urwaye umutwe udakira w'abadayimoni, uyu muntu urwaye mu nda, uyu muntu urwaye umugongo, abaganga babwiye ko nta gisubizo. Reka igisubizo kive mu bwami bw'Imana kivuga ngo yego arakize. Tubisabye twizeye kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Reka dushimire umuntu yabanye natwe muri kiganiro. Reka dushimire umuntu uri bufate iyi video akayohereza inshuti yiwe. Umuntu ashobora gusubizwa muri izi message zitambutse binyuze kuri wowe, kuko umuhaye message. Ubutumwa n'ubwumva ntubwihererane, ubuhereza inshuti yawe, yaba mu groupe, yaba Facebook, yaba za Instagram, yaba za Twitter. Ubutumwa ubwohereze, kandi ubikora Imana iraguha umugisha. Ikiganiro naho ubutaha. Shalom shalom. Amen. Nawe urabufashije ivuga butumwa. Gusenga everyday. Gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha. Nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga.